ngiye kumva numva ikintu kirambwiye ngo katujye mwirimbi hate nje mwirimbi iki kimara kuvuga ngo katujye mwirimbi numva irindi jwi irambwiye ngo urajya mwirimbi wapfuye murumva ngiyewe ubwo nayoborwaga nyine numudayimoni wabahinde tujye tuvugisha ukuri numudayimoni wabahinde wanyoboraga kuko nundi nari igitambo cyabo ndabibabwira muraza kubyumva ariko hagataho amaraso navushiye mu byara wanje icyo gihe yari ari kiri ku kiganza kuko hari n'inzu banyeretse nagombaga kugura isha buri mwaka nangi gashya yamara gushya nkabasha kubona inzu yo kubamo imanuka yabereye kamonyi murayibuka yahoho igonga amamodoka harimo amakwasteri n'ama bisi manini abantu bagakomereka satani yatanze bitamba kuvuga umujinya hari ama station ntavuze izina hano mu mujyi wa Kigali yamaze iminsi atafunze kubera ari mu kiyunamo cyuko ngiyewe nabuze nk'igitambo cy'umwaka cyabo bahindi fata y'amazi maze kuyafata na hantu ha betoni fata y'amazi kuri beto nkiyamena amazi nahise nyabura nahise mbura amazi mbona haje ikintu cy'ikizinga nagiye mbona amabanga ya satani menshi kuko bagize abangirira ikizere batangira kujya banyereka n'abapasiteri baza gufata imiti baza gufata imbaraga zo kubwiriza iyo modoka niyo nagomba kujyamo nkanyura mu nyanja ngiye ikuzimu ubwo kondisiyo ya mbere yo kujya ikuzimu nciye mu modoka ibirapfuye ubwo ngiye kumbona mbona cya kintu mvuze mu mwizina rya Yesu nahise nkibura nagiye kwambona ya modoka iramanutse mu nyanja iramanuka mbona irirukanse mbona iguyemo numva ijwi rambwiye ngo warugiye kugenda muri iyi modoka ariko urarokowe bavandimwe nshuti nongiye kubasuhuza akubwiye igihe kinini gishize amazina yanjye ni Emmanuel Rudasingwa nkuko muyazi ndabashimira ko mwabashije kureba ubuhamya bwarangiye ubu tugeze ku gice cya gatatu ari nacyo cya nyuma cyo gusenya inzu ya Satani ubu buhamya burimo kubohoka burimo gukira burimo no kumenya inzira tunyuramo mu buzima bwa buri munsi ndumva natangira mbabwira uko byagenze mu gice cya gatatu twasoje igice cya kabiri ndimo mbabwira uburyo bampaye amafaranga nyashyira mu isanduku ari njya kugura paperine n'ibiki ariko nyuma yaho amafaranga naje koko kuyajyana mu rugo nkuko nabibabwiye amafaranga bampaye kondisiyo yuko agomba kumara iminsi itatu ero buriya kondisiyo z'ikuzimu kuntu zikora abadayimoni bambwiraga ko ngomba kugena amafaranga yashyira mu nzu kuko buriya ikuzimu ku manywa twebwe iyo tureba ngo hano ni ku manywa bo abari nijoro ijoro ryabo niwo mucyo wabo noneho twebwe umucyo wacu uba ari ijoro ryabo murumva ibintu ukuntu biba bitandukanye mu by'ukuri rero kuko amafaranga barayampaye miliyoni 600,000 nkuko nabibabwiye nkuko mwabikurikiranye ndayafatanya ashyira mu nzu ntiyageza mu nzu batangira kumbwira ni ngura amagi 11 amagi ndayagura ndayazana uwo munsi amagi nkiyazana bambwira ko nyine na buje nabwo mu buhamya nayivuzemo ndongera nyisubiremo buje nayo ndayizana ndayicana ariko uburyo nayicanyemo kondisiyo zose narazicaga mu by'ukuri buriya y'Imana igufiteho umugambi ibigufiteho umugambi noneho ndangije barambwa kugura amagi 11 amagi ndayagura amagi maze kuyagura ndaza bigeze nko masaha ya saa 11 barambwa ati fata igi irimo ugende urimene mu mayira abiri nyimara kujya kumena mu igi barambwa ngo fata amafaranga sori gato yaho ngaho ndasubiraho inyuma kuko ngenda nibuka ibintu byinshi barambwiye ngo ndafata amagi 4 nyashyire ku note enye za 5 noneho ya magi 4 andi magi nyashyira ku ruhande urumva nashyiraga iruhande rw'ayo mafaranga iyo box y'amafaranga nyine hari n'inzoga naterekereragaho kuko bambwira ko abakurambere bakenera inzoga zo kunywa marikeri buri abantu munywa marikeri nabwo rikeri nazo ntago ari ikintu ariko abanywa inzoga nyine bajya binywera gusa imihango y'abadayimoni ikoresha inzoga za marikeri cyane
kuko najyaga kugura marikeri menshi yo kujya guhe gushengerera abadayimoni kugira ngo bazamuke baze bambwira ibyo bashaka. Noneho ubwo amafaranga ndayafatanya shyira kuri ya magi bigeje saha ya saa 11 numva umupfumu wabo ubundi nimwumva mvuga umupfumu cyane ntago ari ukuvuga ko ari umupfumu uyu nguyu bano hari abapfumu basanzwe abo bujya wumva ngo abapfumu ba rupigapiga hari n'abapfumu ba originali kabisa bo bakora n'abazimu bahamagara abadayimoni bakazamuka bakaza kukumva ko baje uko bana bahamagaraga bakabanza no gutinda. Noneho umupfumu arambwira ati rero wowe gende ufate ya magi ufate migi rimwe ugende ugire gute urimene mu mayira abiri ubwo byari nka saa 11 n'igice fate noneho ndamaze sinda ajya kumena igi gute arambwira ati genda yumva ntangiye kumubaza ibintu byinshi yumvije ntangiye kumubaza ibintu byinshi arambwira ati bite kutumva ndabwira ati rega ntagari kutumva ahubwo ngiyewe urambwira ngo njye kumena igi mu mayira abiri mu buhe buryo arambwira ati genda ubikore gutyo ayo mafaranga asigaye urayafata urenza he gucaginga uyohereze kuri simukadi iyi ngiyi ndabwira se gute ati we bikore gutyo nkubwiye ndagenda igi ndarifata ya mafaranga kuko ndayafata nyashyira mu mufuka ndavuga nimara kujugunya iryo gi ubwo ndimo ndashaka ayo mayira abiri ahantu ndi buyakure ndamanuka nsohoka igipangu aho ntuye ndagenda njya muri ayo mayira abiri harimo akayira kamanuka n'umuhanda utambika noneho njye mpageze mbona abantu barimo baragenda mpamagara wa mupfumu ndamaze se ni gute urimo kumbwira ngo ndamene igi mu mayira abiri abantu barimo gutambuka ntangira kumushyogogeza mbega mana njya kumubwira ibintu byinshi nanjye kumubwira ibintu byinshi aranarakara kuri telefone ararakara arakaye ndavuga ati ariko wowe nsobanurira wambwiye ko mene igi abantu barimo baratambuka ndarimena gute arambwira ngo noneho ngo wowe ngo reba ngo ritera umugongo ngo nurabona kuri telefone ngo ryirenze ngo ribe mu hagati maze kubikora gutyo noneho nkimara ko ndagenda ko ndarirenze ndirengeje inyuma yanjye ndahindukira ndareba mpindukiye ndebye mbona igi kuko ryaminitse rasandara mu muhanda mpita nshyira bugere ndiruka ndagenda ngira ahantu kuri botique masanga umwana mubyara wanjye wari uhari mubyara wanjye gusa imana ihabwa icyubahiro kuko yakoze ibitangaza niba ariwe nari butangemo igitambo simbizi sinzi ubu hari igihe njya nicara nkabwira imana mvuga mana ubu yonza kuba ndi muri bya bihe mbameze gute namwe murabyumva ukuntu ibintu byaba bimeze kuko nagomba kuba umudayimoni uteza impanuka kuko muri icyo gihe cyose narindi muri ibyo bihe najya kubona nkabona umuti kubisa umuntu hariya ikaba umuntu akaba acitse uruguma nkaterwa nkajyana kwa muganga nkajya kubona nkabona imodoka iraje kandagiye umuntu tukamushyiraho imodoka tukamujyana kwa muganga ibyo rero bazimu ntago babishakaga kuko bashaka kugira ngo bagiye ari basuzume barebe niba nzabasha kumena amaraso bigakunda so ibyo birabaye noneho ndangije ikintu nakoze byayije nko masaha ya saa moya mubyara wanjye turajyana nanywaga inzoga nyinshi cyane nanywaga inzoga za marikeri kuko nabo nibo banywa nabo nizo abazimu nibo nizo banywaga mubyara wanjye turajyana nawanywa inzoga tujyana iwabo tunywa inzoga turariye tumaze kurya mbwa atereka nkuherekeze ndagenda turaramerekeza ngera ahantu urabwira rero reka tugure indi turayigura tumaze kuyigura niho natangira noneho sasa kugira ikibazo cyo kugira isindwe ryinshi kugira ngo abone uko banyobora turazinkwiye yarangije ambwira ati reka nkuherekeze nkugeze mu rugo ngiye nanjye ntahe ndabwiye okay nta kibazo merekeza agenda ndandase nk'umusinzi usanzwe urumva we ndushaga imbaraga kuko ngiyewe hari ibyanyoboraga ndagenda tugiye kugera mu rugo kubera ko bari barambwiye ko ntagomba kugira umuntu ninjiza muri iyo nzu noneho nda nkihagera nibuka ko hari amafaranga y'abandi kandi abadayimoni bambwiye ko ntagomba kujya gute hatajya gomba kujya umuntu umenya amabanga yanjye nabo mpita mbwira mu byawe ndavuga ati umva aha ngaha ntago ari iwanjye mubyara wanjye arambwira ati sawa
ubwo kumbi ndakase ngiye aho nameneye ryaje umwana tukihagera niba yarankubise urushyi simbyibuka kurumva nari meze nk'umuntu wazezengeye akinku bitandumva yankubise umugeri kunda akinku bitu umugeri kunda nange mukubise urushyi abavuye mu mazuru avuye mu mazuru we icyo yakoze se afata telefone aramurika akimara kumurika ubwirande rwanje hari hari modoka y'ivatiri ihaparitse ariko hari mu ijoro sinabyita ariko nkabura modoka ndayireba kumbi mu byara wanje nta yareba ndangije igihagi akimara kumurika hazamuka abana b'abasore beza cyane ba Madrid bambaye dupira tw'umukabona dushanjijeho ibintu ariko sinabyita yo kumenya ibishushanyijeho bakiza mba ndahagurutse mba nagiye kubasuhuza ndabwira ati gye nta kibazo noneho mbacamo hagati mbacimo hagati ndabasuhuza maze kubasuhuza baranshima baravuga ngo nguyu nta kibazo nyimba kimavuga ngo nta kibazo nahise mbona mbavuze ariko mbona abanyuza uko ryagi ryamenetse nayo modoka ndayibura maze kuyibura nibwo mubyara wanjye ahise afata telefone azimenye ari yatoroshi arambwe ngo tugende turagenda ariko tukimara kugenda we yahise anyura mu nzira yataha nange nyura mu yindi nsubira handi mu rugo nyisubira mu rugo naragiye nyine ndaryama nk'abasinzi bose ndaryama ntacyo nitayeho nkibyuka mu gitondo nje ndebye ku buriri mbona kuri hari amazi bimeze bite ndavuye simvura yaguye inzira ava isinzi yavuye mbona ntibishoboka mpamagaye mu byara wanje ntiyamfata kumbi namukubise yajyanye agahinda kuna muvushiye namaraso ndangije mu byara wanje aza kumfata ariko mfata nasohotse hanze sanga hanze imvura ntayaguye ahubwo hari izuba birancanga ngiye ndavuga si ni ibiki so ndasohoka numva inzara iranyishe njye ahantu njye mfata icyo kurya muri restaurant bisanzwe maze kugifata ngiye kumva numva telefone irampamagaye ati mu kazi nkora umuntu arampamagaye ambwira ati hari imodoka iri muri free zone wese muri free zone ahagana he ati ambwira ahantu mu ruganda rukora abahinde kuko abahinde njye nagomba kuba igitambo cy'abahinde cy'uyu mwaka ibimenyetso ndi butange buri muntu wese aragenda byumva ndangije kandi ni ibintu byigaragaza byanabaye ariko nuko nyine nta muntu wabasha gusobanukirwa ngo ni ibiki byawe buriya hari ibintu biba izimanuka zose mubona mu ziba ntago ari impanuka zipfa kuza aba ari abadayimoni bashaka ibitambo by'amaraso y'abantu kandi bifite impamvu hari ababitanga hari nabo byanga gufata bakishakira ibindi bitambo so noneho njewe mubyara wanje ubwo icyo gihe urumva byari byarangiye ibye none ntangiye kujya muri systeme nabonanye n'abadayimoni bavuga ikinyarwanda babirabura muri iryo joro nagomba kujya kubona n'abahinde noneho sasa n'aba bahindi ndangije arampamagara tuvugana n'amafaranga gusa ikigaragara cyo n'uwampamagaye nawe afitanye relationship nabo kuko yampamagaye ageze harambwiye ko yumvaga tutumvikana ku mafaranga ageze harambwiye ngo ndumva tutarimo no kumvikana ngo sinzi ngo reka nze bampamagara abo twumvikana ndabwiye oya njyewe nta kibazo urumukiriya tugomba kumvikana noneho ndangije arambwira ati imodoka iraho bita muri V plus mu ruganda n'uyu munsi sindamenya ngo urwo ruganda rukora ibiki gusa nagezeyo ariko uburyo nagezeyo ntihuse habanje kubaho ibintu bikomeye cyane kuko urumva nta modoka nari mfite ariko mu kazi nkora yo ufite abakiriya ushobora gukorana n'undi muntu ari wese ufite imodoka ni ibintu biba bisanzwe muri transport imodoka yawe ishobora kugira ikibazo ugabwira mugenzi wawe noneho ngiye gihe ndimo gushakisha umuntu uri bujye kunterura iyo modoka imodoka nshatse abadayimoni bakayanga kuko ngiye narakontrolwaga mu mutima narakontrolwaga nakoraga ikintu abadayimoni badashaka ntibikundi bigasaba ngo nkore icyo bashaka bo ubwabo noneho icyo gihe ibyo nari ngezemo urumva condition za mbere nari naramaze kuzica noneho meze nk'umuntu w'imwigeragezwa rya nyuma ndangije barambwira ati uwo nabuhamagaye anca amafaranga menshi anciye amafaranga menshi mbona imodoka y'undi muntu mugenzi wacu none dukorana irimo kumanuka iva mu nce za centre urumva nari ni buri non positionative
noneho ya modoka ikimanuka ndabahagarika bahagara mu cyapa ndagenda ndababwira ati hari modoka gutya na gutya iri muri free zone igomba kujinya mirambo none ayo mafaranga murayakorera ati turayakorera imodoka ndababwiza ukuri nageze kumushumba mwiza umuti murandye numva ikintu cyamwe ngo utamanuka kuri iyo modoka urapfa imodoka twageze 12 mbanyivujeho nyivuye numva ngize amahoro bavandi bashaka nibo baje kumpamagara none nkimara kuva kuri ya yindi barambwiye ati kamafaranga twayemeye urahaganaye ndabwiye ngo iyo muze musanga 12 mu cyapa niho magaze ije nkibabwira imana ni igitangaza nagiye kwambona imodoka iturutse mu muhanda wa Kimironko kuri Kigali Paris abantu bose barahazi imodoka iraza isamagaze ku cyapa arambwiye ati ngwino nkuhe lifti nabandi baka lifti arayibimo ndangije arambwiye ati urajyahe ndabwiye nangiye muri free zone ariko ntacyo wangeza kuri kira cyapa cyo hirya kuko hari imodoka yange ntegereje igiye kuza gukora akazi muri free zone ati nange niho ngiye ndabwiye hey, nta kibazo njamo ndagenda ngeze mu cyapa arambwiye ati waretse ngakugeza muri free zone abati oya ariko uko ngenda nkumva umutima urambwira nkumva ijwi rimbwira ryongorera buri ijwi ry'abadayimoni yo rikuvugiramo rivuga ryihuta cyane wumva ikintu kigutegeka noneho ngiyewe numva irindi ijwi rimbwira ngo ese waguza amazi yo kunywa si amazi yo kunywa nayiki mbanza kugira undi mutima kuko numvaga ko ari abadayimoni bambwira kandi kanya nkumva ni irindi ijwi ritandukanye ligomeza kumbwira ngo ningura amazi yo kunywa noneho ubwa nyuma rirambwira ngo gura amazi yo kunywa ahantu ugiye kujya uzagira inyota nyinshi kandi nta mazi uzabona numva birankomeranye nibwo ko mfite amafaranga 1000 mufuka ndangije ubwo urumva yangeje aho ngaho ndagenda hari ahantu hari harakazu gakoreramo ibintu by'irembo saba umuntu waho kuko urumva nari ntegereje imodoka irimo kuva sonatibe igomba kunsanga aho ngaho ubwo mbwira umuntu abwira ati wamfasha nkaba nicaye aha ngaha ko hari imodoka ntegereje igiye kuza tukajyana muri free zone umuntu ambwira ati nta kibazo icari ariko icyo gihe nasanze intebe eshatu intebe imwe irimo hagati yari ifite amabara y'umutuku yari umutuku izindi ari umukara numva ijwi irambwiye ngo iyo ntebe y'umutuku ntuyicaremo pe intebe ndabyubaha kuko nicara ku ntebe ya mbere y'umukara ariko numva ijwi rigomeje kumbwira ngo waguze amazi yo kunywa ariko hagati aho amaraso navushiye mu byara wanjye icyo gihe yari ari kiri ku kiganza umuti ugomeje kumburanya amazi kuko nagiye ndayagura maze kuyagura ndagenda numva ijwi rirambwiye ngo fata ayo mazi ukaraba ayo maraso ari ku kiganza amazi ndayakaraba ndayafata narabanje numva ijwi rirambwiye ngo fata ayo mazi unyweho ndasoma maze gusoma numva irindi ijwi rirongera rirambwiye ngo fata ayo mazi ukaraba ayo maraso ari mu kiganza numara kuyakaraba wongere usome kuri ayo mazi numva ijwi rirambwiye ngo fata ayo mazi umena aho ngaho ukarabiye usigaze imigice ndayamena ndanjije ndafunga numva ijwi rirambwiye ngo ntihongeye gusoma kuri ayo mazi yanduye ubwo nkaba nari mfite inote y'igihumbi naguze amazi ya 700 ndangije nsigarana amafaranga 300 nahise mva aho ngaho sinasubiye na hahandi aho nari nicaye aho bari bampaye ibyicaro ndagenda nkigera mu cyapa cya taxi numva ijwi rirambwiye ngo fata ibyo bicaro bijugunye aho ngaho ugende ibicaro ndabifata ndabijugunye nambuka umuhanda niruka nyimara kwambuka umuhanda nerekeza muri free zone nagiye kumva numva ba bantu barampamagaye ati tubuze mazutu nawe se muvuze mazutu gute ko mwagurutse mutanyweye numva ijwi rirambwiye ngo rezo zirabuze kuko urumva njyewe nageze aho ntanye urumva mu byo nakoraga byose munzi yananyuragamo bene data ibintu birakomeye cyane satani arimo arayobora abantu kandi nubwo ayobora abantu yageze ahatsindwa agusiga uhagaze yagusize uhagaze nta mutabazi ufite biragucanga niho andi ujya kumva ngo umuntu yari umukire akandi kanyu kajya kumva ngo umuntu yarakenye ntago umuntu apfa gukena gusa haraho yakuye bya bindi aho bora bikuye rero iyo nyirabya byisubije usubira ko warumeze iyo satana guhaye ukambara neza iyo akwambuye urongeye gusubira mu byo wari wambaye kandi ibyo gusanganya ufite nibyo ugumana kuko satana kwambura ibyo yaguhaye abantu benshi rero muri isi ndetse no muri iki gihugu nabo niko bameze
gusa icyo mbabwira neza ni kimwe nuko Imana imaze kurakara kandi uburakari ifite Satani nawe amaze kugira ubwoba bw'uko agiye kwamburwa ubasha n'ubushobozi afite muri isi abantu bose arimo aragenda bambura ibyo yari afite arakubonaho ikibazo gitoya mugahita murangizanye so ubwo rero ukuntu byaje kugenda narabwiye ati mwihangane muze tugiye gusanga aba boss aho bari noneho njyewe ndagira gute ndabaka amafaranga baduhereza amazutu ati sawa baraza ndicara mu modoka turagenda nkigerayo nsanga kuko nabahindi ariko nsanga uwo twavuganaga igiswahili arimo aravuga ikinyarwanda uko ninjiye maho ngaho narinjiye nsanga nkijya kubita amaso mbona ya modoka mbona irasana ya yindi ya ninjoro numva ijwi yambwiye ngo uribuka ryajoro eh ndavuga ryajoro ndaryibuka uribuka ba bantu baje bakureba ti mbona abahinde bahagaze ku murongo bose uko nasuje babandi nako nasuje babahinde nyimara kubasuza uko babandi bagiye ryajoro nako nabahinde bahise bagenda kukanya hasigara umuntu umwe gusa ari wa mpaye konaki noneho ngenda mwataka ndamaza imodoka yapfuye iki ati ni ikibazo cya feri none se nayatse ati yatse imodoka ndayatse nyakije numva feri yafata wa muhinde nawe yahise agenda ubwo igihe ariko ubwo ikintu kondisiyo ye nahise njyamo nanone nizuko ikintu cyose nagomba gukoraho nagomba gukoresha kako kintu cyo kuko ibyo byose nkimara gukaraba ya maraso yo mu kiganza natangiye kumva ijwi rimbwira ngo ikintu cyose ukora ukoresha kuko kwinjyo ni wibeshye ngo ukoresha kuko kwimoso kuko kuranduye bise ibintu ni ibiki ndavuga koko ibi bintu birashoboka noneho ryajwi ryambwiraga nyuma ryarampase komeza ukoreshe kuko kwinjyo ubwo ndagenda nkihagera mwaka konake mwase konake ubwo ufungura nafungujwe kuko kwinjyo namazi nyafatije kuko kwinjyo mwumva ko ibintu byari bikomeye cyane byose nakwesha kuko kwinjyo gusa ndafungura nkicara mfata rya cupa ry'amazi ndikira ruhande rwanje maze kwishyira ruhande rwanje umuhinde ndamubwiye se imodoka nyatsa ati yatse ndayatse maze kuyatsa imodoka nyisubiza inyuma yahise agenda mva ni ruhande ariko numva ijwi rirambwiye ngo fata ayo mazi uyamene ku butaka fata ya mazi maze kuyafata na ahantu ha betonye fata ya mazi kuri beto nkiyamena amazi nahise nyabura nahise mbura amazi mbona haje ikintu cy'ikizinga se amazi ntatembye nta naretse ahisaza ikizinga numva ubwo buranyishe ariko numva ijwi rirambwiye ngo hindukirire mu kirahure cy'inyuma buriya kuko ibyo bintu birakomeye cyane hari abantu batabasha gusobanukirwa abantu bagenda mu mamodoka imodoka ziba zirimo ibintu byinshi Satani yaguhaye igihembo cy'imodoka hari ibintu bigomba kugendana nayo hari ibyo bita imibavu hari ibindi bimenyetso by'imihango yabo niba guhaye imodoka kuko ngiye nagiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo hindukire mu modoka mbona amakantu kameze nka rectangle ariko karimo amaraso numva ijwi rirambwiye ngo ya maraso wakarabaga uko yakarabaga niko na hano yagenda gashoka atu muri suku byari bimeze ndavuga ubwo imodoka turayipakiye tumaze kuyipakira ndagenda njya gusha kuko muri frizo n'abantu bahazi ntago wasohoka mudafite gate pass kumbaho ngiye kwinjira niho hari bakibamba bakomeye ndagenda ninjira nyinjira abanyaka ibyangombwa ndabibahereje ariko kubera ko Satani yarambwiye ngo uru rufunguzo rw'isanduku y'amafaranga nta muntu ugomba kurubona kuko urumva yari amabanga nkikura mikofi kuko rero urufunguzo rwari ruri wa muhinde wabonye urufunguzo mita mvuga ngo yababa we ibanga ry'abandi ramenetse ndangije urufunguzo ndongera ndwinjizamo neza umuhinde baramubwira ati ngwino ninjira mu kazu kabo imbere muri biro ndicara bakora gate pass bamaze kuyikora ariko ijwi rikomeza kumwe ngo koresha kuko kuyinjyo munamwe mwibaze gufata impapuro ugafata ibiki byose n'ingofero nari nambaye ariko hagati aho ngaho
get pass bajya kuyisohora nayo nambaye ingofero yanga bagiye gusohora get pass kuya ko nambaye ingofero niba ari yarasohokaga ruko birebye mu ruhanga rwanje simbizi nyikuramo ingofero urupapuro rwarasohotse muri machine mbona ruri pritinze nta kibazo barambwa ati sinya handa sinya mba ndateruye nteruye ubwo byose mpangana nabyo no gufatisha gaho kinyo ariko ubwo chef wabo hari undi muhinde bari bicaranye aramubwira ngo nawe kuramo ingofero kuko nange nari maze kuyikuramo ingofero aramubwira ati kuki utari utayikuramo wowe ati mfite uruhara sinzi igihinde ariko nyine nuko bavuga ko yahise amwereka mu mutwe ati mfite uruhara ahambwa ati ibyo nta kibazo ndangije ndasohoka nyigera hanze nurira ya modoka njya mu hejuru n'umutandibo yitwari turi kumwe arambwira ati waritse tukicara ndabwira ati oya imodoka ya boss ni ngiye ngiye nuyigendamo urumva zari condition zikomeye ndangije umwana yica aragenda hagara ku modoka njye nyicaramo ngenyine nyimara kwicaramo ngenyine naragiye tukijya tugisoka mu marembo ya free zone ngiye kumva numva ijwi irambwiye ngo ngariko ibyo uri murabizi numva simbyumvise neza rirongera arambwira ngo nuramuka urenze sonatibe ukagera hi modoka igiye ntugaruka ah numva ubwa buranyishye ndavuga ye singaruka ubwo turagiye yamazi sindi buyanyweho kuko aranduye yamazi ndagendanye ndagenda nkijya kugera nkigera godiyari nahisemo amagara umushoferi wa umukobwa wari imbere nabo barabyumva ubwo ni babimenyereho bamenye ko hari uko byari bimeze ndababwira ati nimundenze sonatibe muri rompwe na muri fe mu cyapo kuko hari gahunda zindi fite banyeretse sonatibe mbahereza nimero ya wa muntu bagigomba kujya gute bagomba kujya kureba ngiyewe ndangije nsohoka mu modoka nyimara gusohoka mu modoka numva ijwi ramwe ngo fata imazi ugende uyamene muri toilette yari yose ubona urumva igihe abadayimoni bamaze banyobora ni nacyo umwuka wera warumaze noneho tsasa warutangiye kunyobora by'ukuri noneho ndangije yamazi ndagenda yamena nyimara kuyamena muri toilette icupa mba ndarijugunya nyimara kurijugunya nahise numva nongiye kuba umuntu numva ntangiye kugira ibitotsi bene data nta bitotsi nagiraga nari maze igihe kinini ntakaraba nuka kuko nageze aho ngaho nkajya mbaza abantu nkabaza se mu minsi yashize ubwo mwajyaga munyumva gute umwana umwe w'umukobwa niwe wambwiye ngo najyaga mbona ufite umwanda uteye ubwoba nza no kumubwira ngo ati burya ntago yari njyewe burya ntago yari ngiye hari n'imyuka yankoreshaga uwo mukobwa nari namubwiye ko nzanamujyana muri mariyoti kuko nari ngiye kubona amafaranga noneho ndangije amafaranga nari nyafite ariko ntarabona ko ntarajya gufata kondisiyo ubwo muri iyo minsi nibwo nagize gutya ntagiye kure gatoya nyimara kumena ayo mazi nagize gutya numva mbaye umuntu numva ntangiye kongera gutekereza ubuzima bwa mbere na mbere nari ndimo n'uburyo byatangiye naho bigeze ndavuga ye se burya nari ndihe numva ndashonje kandi ntanzara napfaga kugira ahubwo numvaga nshaka kunywa inzoga nyinshi gusa ndangije ndagenda njya ahantu muri restora banyerera ibyo kurya bagiye bamaye inyama numva inyama sinyishaka bamaye ubunyobwa numva simbushaka njye ibiryo gusa bisanzwe nkwa n'amazi kuko numvaga mfite inyota nyinshi cyane idasanzwe ndangije numva ngize umunaniro ndashaka kujya kuryama urumva deja condition zose iyo modoka niyo nagomba kujyamo nkanyura mu nyanja ngiye kuzimu ubwo condition ya mbere yo kujya kuzimu nyiciye mu modoka ibirapfuye noneho ngiyewe ngiye manuka njya mu rugo numva ikintu kirambwiye ngo ntago wemere kujyayo kuki ntemere kujyayo ndagenda njya ahantu kuri botike naka umuntu amazi yo kunywa ndayaka amaze kuyama abarambwiye ati rero ngiye kuryama ndumva nane byamaze ko nkuma saa 8 saa 9 numva ikintu kirambwiye ngo zamuka abantu bazi kuri Maradona nafashe umuhanda wa Maradona nari yacupa ry'amazi ngenda nyanywa Maradona hano usa nkujya kuri NPD fata rya cupa ry'amazi ngenda nyanywa ndatambika
ntaragera kuri NPD neza harimo gahanda kazamuka kajyaho bita kuri sanitas mfata ka gahanda nyima kugafata rya cupa rya amazi amazi mbanda yamaze ngiye kumva numva ikintu kirambwiye ngo katuje mwirimbi nkate nje mwirimbi iki kimara kuvuga ngo katuje mwirimbi numva irindi jwi irambwiye ngo urajya mwirimbi wapfuye eh nanye ndavuze sindajya mwirimbi napfuye mita nkata iburyo aho kugira nkate ngi bumoso ariko ubwo nkaba ndimo ndareba irimbi barimo kumbwira abazima iryari ryo ko nabadayimoni bamwe ngo ninje mwirimbi noneho mita mvuga ngo ah ntago njya mwirimbi sinapfuye mba nkasi buryo nyikati buryo numva ijwi rirambiye ngo nubundi hantu giye ngo hari umuhinde wacu murumva ngiyewe ubwo nayoborwaga nyine numudayimoni wabahinde tujye tuvugisha ukuri numudayimoni wabahinde wanyoboraga kuko nundi nari igitambo cyabo ndabibabwira muraza kubyumva ntabanga rihari noneho ndangije ndagenda ninjira muri sanitas ubwo ngiye nyinjiramo mbanatse peti imitsinge ebyiri ndazaka imwe mba ndayinyweye noneho ntangira guplaninga uburyo ngiye kugura imodoka ndabwiza ukuri nge natumije imodoka hari umwana uba muri Congo w'inshuti yanjye nambwiye ati jya ku rubuga mujye mugurira hamo modoka ndashaka imodoka iri mu bwoko bwa Defender ariko hagati aho ngaho abazimu bashakaga ko ngura imodoka hano mu gihugu hari kampani ntavuze izina zikora hano mu gihugu zicuruza imodoka ariko zirizi muri izo kampani niho nagomba kuguramo imodoka imwe ikiriho n'amashashi nkayicara ari ngenge nyine gusa ugomba kuyigendamo kuko niyo condition nari mfite noneho ndangije ngiyewe ndabyica urumva ntangiye kwishakira imodoka yo hanze bitewe n'amaranga mutima y'ibyo nshaka ndangije imodoka ndambwiye umwana ubwo nicaye ndimo ndanywa nyine nk'abantu bose bafite amafaranga amafaranga ndimo ndayategura ibyo ngomba kuyakoresha kuko abazimu bari bambwiye ati miliyoni 600 ugomba gufatamo miliyoni 100 ukazijugunya mu muhanda zigatorwa n'abahisi n'abagenzi ati andasigaye akaba ari gukoresha business zawe ariko mwabantu we mureke mbabwire satani ni umugome ndajya mbabwire ko bajya kumpa amafaranga barambwiye ngo ayo mafaranga kugira ngo azamuke ngo ndambara ubusa banyambika ubusa ubundi rwose pe ubu ahangaha ndajya mbabwire ngo umuntu wese kandi muri izi kuko ngiye bambwiye amabanga y'abantu baba ariko sinemere kubavuga ni Imana yarambujije ngiye Imana yambujije kubavuga gusa Imana yambwiye ko ngiyewe buriya sinzi nabo najyaga nemera ko ijwi ry'Imana rishobora kuza rika ukaryumva ariko Imana aho yantabariye niho yatangiye kugenda inganiriza ndajya mbabwire ngo nge nageze no muhamya bwa mbere nageze aho nshaka kuvuga abo bantu numva ijwi rirambwiye ngo byihore ngiye kubishyira ku mugaragaro mu byukuri Satani arimo arakora hari mu gihugu cy'u Rwanda ndababwiza ukuri mfite ibihamya byinshi kuko hari n'inzu banyeretse nagombaga kugura ishya buri mwaka nanjye igashya yamara gushya nkabasha kubona inzu yo kubamo iyo nzu nivuze n'abantu bose bayimenye ariko singombwa ko nyivuga kuko irashya bakongera bakayubaka ikagurwa n'abandi bahaye amafaranga noneho njyewe njya kuyafata mwumva ukuntu Satani ari umugome niyoberanya njye barabanje banyereka bibiliya irambuye umupfumu nyine yanyeretse bibiliya arambwiye ati natwe twemera ko Imana ibaho ati nubwo tuba mu isi y'umwijima atari ko Imana turayemera ko ibaho ati rero aya mafaranga kugira ngo azamuke abashe kuva mu yindi si yo hasi ati nuko wowe ugomba kwambara ubusa n'uwo muhungu wacu utuvuganira ku isi nawe akambara ubusa ati hanyuma mukajya kuri ayo mafaranga mukarambikaho ibiganza n'ukuri kwiteka nanjye pe naragiye nambara ubusa maze kwambara ubusa kurumva nashaka amafaranga twashyizeho cya gitambaro cy'umweru nk'uko mwabyumvise ndambikaho ibiganza baramwe ngo ni intere dawe uri mu ijuru inshuro eshatu
dawe uri mwijuru ndazitera incure eshatu maze kuzitera barambwiye ngo ngaho haguruka ngo genda wicare hari ahongere wambara imyenda yawe ndambara nagiye kumva numva nko mu minota 15 mu byukuri pe amafaranga azamukaga nyumva yibara yipanga mu isanduku amaze kwipanga amafaranga ndayabona barambwira ngo ninjye nimfungure ndagenda ndafungura bambwiye tero isanduku izana aha ngahagaragara ndayizana maze kuyizana ndafungura uko amafaranga ndayabona tuna yakoraho nje nuwo muhungu wabo kwisi nyine ubavuganira numupfumu ariko bamwita umuhungu wabo kwisi ndangije amafaranga ndayareba barambwiye ati rero amafaranga kugira ngo ubashe kuyatwara urumva aho nasubiye inyuma murambabarira kuko kuvuga ubuhamya nanone ugasigamo akantu nta kintu ubukoze muri hangana ndabivanga byose ariko ibyo mvuga buri muntu wese haruza haruta nibubyumva kazahura nabyo ariko nanahura nabyo azamenye ko hari kimana yavuze kuko ngiye uyu munsi wa none ntaga ari ngiyewe nge narwanya urugamba rwanje narwanya urugamba imana yandwanira urugamba mu mutima nta muntu numwe waruzi uko bimeze nange ubwanje sinari imbizi bwa burinzi bw'imana bwangendagaho buri gihe muno mu byo nagendagamo ko satani yimvaga kamfite ariko atamfite noneho ndangije ubwo muri iyo minsi ndimo nirukanka nsubiye ruguru gatoya aho nyine imodoka nayitaye naho nagiye njya kujya mu irimbi nkongera nkasubira inyuma ubwo kondisiyo zamaze gupfa natangiye guhamagara abantu ngo banshakire imodoka yo hanze imodoka baranayinyoherereza barayinyereka bamaze kuyinyoherereka ariko umuntu wayinyimaye yo yinyoheza yambwiye ati rero imodoka irahenda ati kandi muri iki gihugu ntemere no kuhagenda ati muri iki gihugu hemere kugenda imodoka nkeya ati imodoka umuntu waguhamagara ni perezida wa Repubulika wenyine gusa namwe mutekereze ndabwiye se de douane maya yabarangaye ati nibigura miliyoni 90 se urumviye imodoka yagwa ya miliyoni 90 ati nibigura miliyoni 90 urumva nawe de douane ma ni imodoka ya promenade iyo modoka yaba iri hejuru cyane mu misoro ndabwiye ati imodoka tuzayamika pura ke inkongomana ati sawa ariko umuhungu abigiraho ikibazo avuga se uyu muntu amafaranga yakuye hehe urumva ibintu byose byahise bimucanga uko bitewe n'ukuntu yaranze igihe nyisoka amahunga muri sanitasi nageze hanze numva umuntu arampamagaye mu ijwi ry'umugore ariko uwo muntu akaba ni wa wundi wari uri kumwe na wa mugabo wanjyanye aho ngaho kuko we yaraje yinjira mu modoka ariko ntiyavuga nyine icyo gihe tuva inyamata ntiyavuga noneho ndamubaza urindi ati uribuka umuntu wari kumwe na wa musaza ndabwiye ati uwuhe musaza ati tuva inyamata ya modoka yakoze impanuka ndabwiye ye ndakwibutse ati rero batumba bare naratinze ati nagize ibintu byinshi atari ko ndajya nkubwire aha ati wihangane ati bari abantu n'abantu babi ati barakwibye ati warahombye ati kandi uzarogereta ndabwiye se kubera icyo umbwiye ngo nzarogereta akimara kumpamagara nagiye kumva rumva wa mupfuma arampamagaye hatuwe umuntu uguhamagara n'indi ndabwiye se abantu bari kumwe ati uwo muntu uguhamagaye n'inde habwiye umuntu umpamagaye ambwiye ko ngo nza ngo nahombye ngo kandi muri abantu babi nzanarogereta ahubwo nahombye iki ndabwiye nahombye ubugingo nahombye amafaranga nahombye iki uko nuko namubwiye kuko urumva nari ntangiye nanyero no kubataka kuko nari namaze kumva mpambutse noneho barambwira ngo we ngufunga telefone ndabwiye kuye kimwe ngufunga telefone ngufunga telefone amasaha abiri yonyine gusa ndavuga wenda kubera ko uyu mupfumu yambwiye bambwiye ko ari umutanzaniya wenda arashaka guhita yigendera nuko nguko nagiye mu bitekerezo byanjye niyumviraga ariko yambwira ngo funga telefone nkumva ubwa buranyishe urumva nari ntangiye kugirwa kandi imbere ntabwo wanagiraga noneho telefone aramwe ngo nifunge telefone nkoresha indi ndabwira nta indi telefone mfite ubundi kuki mbwira ngo nifunge telefone ikibazo ni ikihe ngeze aho numva ikintu kirambwiye ngo funga telefone ndayifunga nyimara kuyifunga ariko ubwo arambwira ngo
mbere ko nyifunga ngo barashaka kuntwarira ubugingo. Buriya rero mureke mbabwire, Satani yo yaragufite akakubura ahita avuga kupfuye. We imbere ye muri we Satani we ahita kubara nk'umuntu wapfuye kuko Imana iba yakubohoje. Y'Imana yakubohoje rero buriya Satani ntago Satani afata ubugingo bw'umuntu. Satani ayobye ubwonko, afata ubwonko akabuhindukiza akabukontrola akabukoresha ibyo ashaka. Ndajya mbabwire ngo abana b'abasore hano hanze barashize bararangiye kuko bari mu irari ry'iby'isi bashaka, ugasanga nk'umuntu wagiye muri ibyo bintu by'ikuzimu arimo arabakoresha mu bucakara bwabo. Ubwo bucakara bwabo abana bakoreshwamo niho hantu ujya kumva abantu ngo arimo, ugasanga abantu barara mu tubari, twa tubari bararamo. Abakobwa Satana deploying ku isi ni benshi, n'abasore deploying ku isi ni benshi. Ikindi cya kabiri, mw'abantu mwe umuntu utazi ntumuzi ariko uzi uramuzi. Ndajya mubwire ngo mu muhanda ugenda umuntu muhura ntuzi uwo ari we, ariko yari intumwa yawe byanga bikunda birangira gukukanye. Noneho ndangije njyewe telefone nkimara kuyifunga numva ubwoba buranyishe, numva ndashaka kwihagarika. Ndavuga se bigenze bite, kandi ubwo sindi bumanuke ngo njye mu rugo, sinemerewe kuhajya. Ndagenda nkigera muri rompo personative, hari ahantu hari akabari ntavuze izina, nsangamo umwana w'inshuti yanjye. Imana yo mu ijuru izamumpera umugisha, izamwagure muri byose. Umwana nyamusanga nsanga arimo aranywa fanta, mba ndagiye ngiye muri ako kabari ndihagarika kuko numva nshaka kwihagarika, ariko nshaka guhamagara mama wanjye ngo mubwire ikibazo mfite, kuko urumva nari maze igihe kinini mbitse amabanga ntagomba kubwira buri muntu wese, kabe n'umuvandimwe habe n'inshuti yanjye, nta muntu ugomba kumenya ko mbitse ayo mafaranga ya Satani. Kuko urumva nagombaga mu minsi itatu kujya gufata kondisiyo, ariko muri izo kondisiyo aho niho byamaze gupfira. Kuko nagomba kuva aho ngaho mu bahinde maze kujya ikuzimu, nkagaruka ngira gute bama kondisiyo z'uko ngomba kujya gute gukoresha ayo mafaranga. Urumva ibitambo nagomba no kuba nabibonye byanarangiye, kuko nageze muri kondisiyo zo gutanga ibitambo, ariko ibitambo nagomba gutanga ni iby'amaraso. Ndangije ubwo uwo mwana ndamubwira rero reka nkubwire, nashatse guhamagara mama numva ijwi irambwiye ngo mama wanjye ni muhamagara ahita apfa. Ndavuga oya, niba mpamagara mama apfuye mba ndabiretse. Mbwira uwo mwana ndabwira tumva rero nkubwire, uwo mwana ndamubwira tumva rero nkubwire inshuti yanjye, njye mbitse miliyoni 600,000 za Satani mu nzu, barazimpaye ariko bama kondisiyo zabo nizo kwica abantu naziretse. Umwana mbona atangiye nawe kumera nk'urabye. Ndavuga ati rega reka nkubwire, wigira ubwoba njyewe nuko byagenze, kandi ndayamenye amabanga, ndayamenye bambwiye n'abantu bakoresha amafaranga ya Satani hano ku isi, ariko njyewe ndayamenye. Umwana yahise arekana ya fanta yanywaga, turazamukana. Tugeze ku muhanda twambuka kaburimbo, tukimara kwambukira ndavuga ati se kurimo kunsiga, ngira inama nkora iki? Umwana yarandebaga akabona ndumeze nk'umuntu wapfuye, arambwiye ati mvure nkubwire. Tero dasingwa yedere ngengiye kugira inama nziza, ati ibyo bintu bishobora kukwica, ahubwo wowe gira gutya, haguruka jye ku rusengero wumva ubuhokeramo, aho ubona urusengero hariho hose winjiremo. Akimara kumbwira gutyo nahise numva ngomba kujya ku rusengero rwacu aho nsengera i Remera, aho bakunda kwita kwa Antoine Rutayisire. Ubwo akimara kumbwira gutyo kuko nahise numva ngiriye inama nzima, nahise nurira umumotari mfata umumotari nta n'amafaranga mfite. Nkigera muri rompuwe umumotari nabwo ati se mota ko nta amafaranga mfite ndakwishyura iki? Nabwo ati ariko hari umwana ujye unguriza amafaranga hano, reka katarompuwe tugende mu cyapa nyamwake umwana w'umwagenti. Nyimara tukimara katarompuwe nahise mbona wa mwana hepfo yanjye, ndamubwira ati ngwino hano umwana araza. Nabwo ati umuhaye amafaranga aho ngaho, umwana 500,000. Akimara kuyama dukata moto, ndababwiza ukuri nageze ku rusengero nahise numva mpaye nk'umuntu ugenze nko mu yindi si. Ndagenda ninjira, nkimara kwinjira mpfukamara mu rusengero nyitangira gusenga, numva ijwi rirambwiye mureke mbabwire Imana igira umujinya abantu batazi ko Imana irakara. Ndagira mbibabwire mubimenye nonaha n'abatarabimenye uyu munsi mubimenye, mumenye ko Imana irakara kandi irakaye ivuga. Njye ninjiye mu rusengero nyitangira gupfukamara, ntangira gusaba Imana imbabazi, ntaratura ibyo nsabira imbabazi. Ngiye kumva mu ijwi irambwiye ngo kuramo iyo kofi, ikofi nyikuramo, kuramo ibirimo byose. Hari harimo utuntu twari dupfukanyitse mu dupapuro
uwo mpfumu yari yampaye tunkontrola ahantu hose ngenda bakambona aho ngiye hose ibyo nisigaga mu maso ibyo mbega narangwaga n'imyuka y'abadayimoni gusa nta kindi kintu cyandangaga noneho ndangije ubwo bya bintu bikuramo na za mfunguzo za yasanduku y'amafaranga nari nkizifite ndangije ngiye kumva numva ijwi ramwe ngo bikuremo byose mba mbikuyemo nyibitereka hasi nagiye kumva numva mu bitugu numva ijwi rimbwira ngo kuramyo ngo terura vuba ntasonuranya nduriza hera numve n'ukuri pe imana yo mwijuru ibyo mbabwira byambayeho narateruye nkimara guterura numva ijwi ramwe ngo haguruka ndahaguruka ndagenda mpaka no muri toilette mfata bya bintu byose na bya bindi by'imiti byose bari barampaye mbijugunyamo nkanda amazi biramanuka bikimara kumanuka ndongera ndagaruka ha handi ndongera ndapfukamo ntangira gusaba imana imbabazi nyisaba imana imbabazi abantu bahise bangeraho barahita babyumva barabimenya kuko urumva byabereye mu rusengero nagiye kumva numva ijwi rambwe ngo bari abantu bahagarike bari abantu bahagarike abantu ndabahagarika ndabwiye mu mbabare mu nsengere meze nabi umuntu umwe nagiye kwambona rampunze umumama umwe umukecuru umana imuha umugisha nzamushimira cyane abwira abantu babiri arabwira ati uwo muntu mumwiteho mumufate mumwiteho mumenye ikibazo afite baramfata banjyana ahantu mu cyumba cy'amasengesho baranganiriza bambaza uko byagenze ndabasobanurira ndabwira ati rwose ngiyewe nari narakoreye satani bampaye na buje n'ibiki byose n'amafaranga yabo n'ubu ngo mu rugo ikiboxi cy'amafaranga kirahari ndabwira namenye inyama gi mu mayira abiri ndabasobanurira umuntu umwe nsanga azibya maji satanika arambwira ati ati wacanye na buje nawe ati atubimurikiye satani ndabwira ati rwose niko byagenze ndabwira ati rero wowe wakoze imihango ikomeye cyane ati ntago yemere kuva hangaha ikindi cyakabiri ugomba gusenga ushyizemo imbaraga ariko mureke mbabwire satani iyo ufite isezerano n'Imana satani nta hantu mushobora guhurira we ikintu cyambira gukorera aragupenaliza agufata nko kujya mujya mwumva ngo umwana urezwe na mukase afata uko ashaka Satani nawe gufata nyine nk'ababizi ko mutari kumwe akagufata uko yumva ashaka nyine ariko abizi ko atazakwicarira ariko ikindi nshaka kubabwiraho gikomeye nagiye mbona amabanga ya Satani menshi kuko bagize abangirira icyizere batangira kujya banyereka n'abapastori baza gufata imiti baza gufata imbaraga zo kubwiriza abapastori baza gufata imbaraga zo kubwiriza nabo narababonye barabanyerekaga kuko umwe nabaje n'uwo mupfumu n'abese uyu nguyu ko mubona hano buri gihe numva arambwiye ngo ategereje umugore we ngo hari ibyo bamutumye ndavuga okay sawa so ibyo rero icyo gihe ngarutse inyuma ndi mu rusengero byarabaye icyo gihe narayemo maze kuraramo mu masaha y'isaa cyenda urumva narayemo masengesho bararabansengera nagiye kubona mbona ishusho ya wa mupfumu inje mu maso ndavuga ngo mu izina rya Yesu buri ari izina Yesu mureke mbabwire nayo impamvu abantu banga izina Yesu buri izina Yesu rirakomeye cyane izina Yesu ritsinda abadayimoni dayimoni niyo yaba yaguteye ate ukavuga ngo mu izina rya Yesu wumva koko kurihamije ntago dayimoni yaguhagarara imbere abantu batabizi iryo banga ndari bameneye kandi ni ibanga ryiza muzaje murikoresha muzaribona noneho ndangije ubwo ngiye kumbona mbona cyakintu uvuze mu mwizina rya Yesu nahise nkibura nagiye kwambona ya modoka iramanutse mu nyanja iramanuka mbona irirukanse mbona iguyemo numva ijwi rambwe ngo warugiye kugenda muri iyi modoka ariko urarokowe burakeye mu gitondo ndangije ndababwiye ati rero dire nabonye ibi ngibi turatashye urumva hari y'amafaranga ya satani mu rugo simfite kujyayo kandi namaze kumena amabanga yabo bose byarangiye noneho ndatekereza se ndajya hehe ndavuga reka njye kwa mushiki wanjye ndagenda mva ku rusengero iremera kuba poroso njya kuri Erika ku gisozi ariko narahageze habereye intambara ikomeye cyane n'ubundi kubera ko nari nkibitse ibintu byabo abadayimoni bagomeje kuhansura ndajya mbabwiza ukuri
impamvu mbabwira ngo hano hanze hari abantu bagenda ariko atari abantu hari abakozi ba Satani kandi ntiwapfa kubamenya keretse ugira uwo mugisha wo kuhabwa izo mbaraga zo kumumenya ariko hari ubwirinzi bugomba kubaho nubundi nushaka kugira ngo ubashe kwikavaringa mu bintu bijyanye n'imyuka mibi wowe senga umenye ko gusa ko nura ruhande rumwe Satani arahari urundi ruhande hari umwuka mwiza umwuka uzakurikira icyo gihe ni uzagufasha kandi ikintu cy'ambere dusaba amaso yo kubona ibyo abandi bantu batabona kuko hari abantu batabona none undangije ngiye nageze aho ngaho kwa mushiki wanje ngiye kumva numva umuntu arampamagaye ntarana ruhukamo na urumva nari maze icyumweru cyose ntakaraba nambara umwenda umwe mureke mbabwire nambara umwenda umwe ariyo kondisiyo yo kutagira isuku nagomba kuzambara ari uko y'amafaranga nahawe uburenganzira bwo kuyakoresha nibwo nagomba kugura imodoka nibwo nagomba kugura imyenda nibwo nagomba kugura inzu yo kubamo nibwo murumva ibintu byari bikomeye ndangije umuntu yamamagara ambwira ati wambabare tugakorana ukantwarira imodoka umuntu ndamwemerera ariko nkimara kumwemerera mbona ikintu cy'amarasi imbere yanjye mbwira mushiki wanjye nabwira ati nubwo ngiye gutwara iyi modoka ndimo ndabona amaraso menshi cyane imbere yanjye ntwaye iyi modoka wese bimeze bite mushiki wanjye nabwira ati oya ati ibyo ngibyo urimo ni ibiki ubwo ndakarabye murumva umuntu maze igihe kingana n'icyumweru udakaraba ukuntu ubumeze narakarabye mbangana maze ashyushye ndakaraba hafi nk'ibase yose irengana hafi abiri ndangije ubwo ndazamuka nkirenga aho ngaho ruguru yo mu rugo kwa mushiki wanjye nagiye kwambona umuntu araje aransuhuza ati biti nabati ni byiza ati none se atuba hano ndabwira ati nyimara kumutera ibitugu numva ijwi rirambwiye ngo uriya ni wa mudayimoni wihinduranyije ndava ko uzika ari byo koko mitavuga ngo mu izina rya Yesu mba ndagiye noneho nagomba kumanuka urumva nafashe moto ngomba gusaba imodoka mu gatsata umumotari ashaka kunyuza ku rwibutso ndabwira ati oya nyuraho bita mu kigarama umumotari anyuza aho ngaho ndagenda nkigera ku modoka numva ijwi rirambwiye ngo banze usenge kuri iyo modoka mbere yo kwinjiramo ndabanza ndasenga maze gusenga noneho ntangira kubona ibimenyetso bya ya buje nacanye kuko iyo buje umushonge wayo hari ahantu bigomba kujya ku gikoresho cyose cya Satani buje nyimara kuyibona nyimara kubona cya kimenyetso nava kumbi ubwo nkuramo ibintu bimwe na bimwe nagendaga mbona ariyo mibavu hari abantu bakoresha imibavu batabizi ariko ibintu bihumura cyane mu modoka nabyo sinabyiza ubwo ababyumva barabyumva noneho ndangije ndagenda ngeze kuri station urumva nagomba kujya ibyumba aho bita kugaseke ngeze kuri station ahantu ya Mount Meru ngiye kubona mbona umuntu aje agiye kugwira imodoka yanjye ndavuga se biti uyu muntu kagiye kugwira imodoka numva ijwi rambwiye ngo uribuka cyakimenyetso cy'amaraso numva ijwi rambwiye ngo nuramuka unweye mazutu hano uragera imbere urakora imanuka urabona amaraso mu maso yawe kuko nko wabibonye nahise natsi imodoka ndirukanka ndavuga nishaka ishirire mu nzira ndakandagira kubwo umugisha w'Imana mazutu yanshiriyeho ngeze aho nagomba gufata iyo mashini koko imashini nagiye njya kuri station aho ngawe yari hari ndanywa maze kunywa ndapakira iyo mashini nari ngomba kujya gupakira ndayizana nkijya kuko nagomba kuyizana kwa Mironko abantu bose barahazi nkikati korosi moto yaturutse sejemu iraza kuko urumva nari nabonaga impanuka za buri kanya urumva bantezaga kubona impanuka nyinshi nagiye kubona mbona motiraje iranzengurutse mu ikorosi iragenda kubita abana bari bari ku ruhande mitavuga ngo mu izina rya Yesu ndavuga ku mana Satani arongeye arangerageje kumanuka ariko kubw'amahirwe abapolisi baraje basanga singiye uri mu kibazo singiye wateje ikibazo barambwira ati gendere umumotari bamufatana wa mwana bamujyana kwa muganga ndagenda kujya aho njya ngiye gupakururira ndarenga nyimara kurengaho ntahagaze mu muhanda wa muntu twahuriye ku gisozi wambajije ngo ahangaha ni usigaye uba nagiye kubonera ndepanshije mitambwira umwana twari kumwe nawe ati duriya numudayimoni nyimara kuvuga gutyo yahise yurira imodoka yuriye bisi muri kampani zimwe zikora hano mu mujyi wa Kigali ntavuze izina ntago ari ngombwa yuriye bisi mitambwira ngo mana we nabo hari yagiye kuyobya abandi
mbanda kase nibwo banyoboye aho ngomba kujya ndagenda mpakura ya machine nyimara gupakurura ubwo nge na mushiki twa twanyega none ko harantu tugomba kujya mu cyumba cy'amasengesho tukajya gusenga ariko mwa bantu umwe buri amasengesho arabohora amasengesho arabohora nge nakijwe no gusenga nyizwa n'amasengesho adashira nageze aho mfata amasengesho y'iminsi 7 ntarya ngira aho mfata amasengesho y'iminsi 3 ntarya ariko uwo munsi narwanye n'ababahinde bo muri free zone bamfatiye kwa rando mu cyapa niyo bamfatiye kuko ngiye icyo gihe urumva nari nkitaka ku gisozi sinemeye kujya muri yanzu ngiye kubona ntyambuka umuhanda mabona umuhanda w'amabuye harimo ahantu harimo akayira kuri Sawa City nkijya kwambuka nagiye kwambona umuhinda aturutse ruguru numva ijwi irambwiye ngo uriya ni wa muhinde wo muri free zone mbwira abashikiwe nawe yatumva dire babahinde babadayimoni babahinde ndababonye wabana barabipinga babipinga nawe ati mwebwe muvuge mutangiye mutokesha muvuge mu izina rya Yesu abana batakuse wewe waretse ibyo bintu urimo ndabwira ati nukuri nge nabiboneye noneho wa muhinde nayo ifite agacupa k'amazi nawe afite akandi nyimara kwambuka nawe hita yambuka noneho mushiki wanje yese vati atuzi ko bishobora kuba ari byo noneho yese yambukana imbaraga n'umuvuduko mwinshi araza agiye kuducamo hagati mushiki wanje baritambitse akitambika nagiye kwambona babahinde bamwe baba shefu babo bicaye mu modoka n'abati bwe ati dire ngaba mitava mu mwizina rya Yesu noneho ntangira kugira ubwoba mita mbona imva imbere yanje mbona imva imbere yanje uko yahise yambuka akora rectangle noneho ajya kwambuka tugatokesha duhamagabanya amasengesho kuri telefone turasenga abantu bavatidira abantu basaze ndajya mbabwire rero bene data satani ameze nabi satani yigabije abantu arabaho ubutunzi bw'ubugoryi nta butunzi bwa satani umuntu wese ushaka ubutunzi nayoboke inzira y'Imana kuko Imana nushaka kumenya ko Imana iriho ugiraranganya amaso mu kirere urebe uko ijuru rimeze wibazaho rishingiye urebe naho isigarukira ni uzamenya ko hari Imana nyamana iyo ngiye abari uziringira rero ngiye no kurugendo rwanje rwagenze kugeza naho satani yatanze ibitambo by'impanuka impanuka yabereye kamonyi murayibuka yahoho igonga amamodoka harimo amakwasteri n'ama bisi manini abantu bagakomereka satani yatanze ibitambo kubwa umujinya hari ama station ntavuze izina hano mu mujyi wa Kigali yamaze iminsi atafunze kubera ari mu kinyamo cyuko ngiyewe nabuze nk'igitambo cy'umwaka cyabo bahindi ndaba ngiyewe ndajya onsenye ikiguru cya satani n'abakorera bose mu byukuri rero bantu ndajya ngo mbabwire rubyiruko babyeyi bantu mwese mumenye ko satani yazuye umugara ariko igihe cyo cyarangiye namwe bantu mukorera satani mumenye ko ibyo mufite ari byo muhe bya nyuma mugiye kongera mu gasubi ko mwari mumeze iyo niyo nama ya nyuma mbagiriye nimushaka musubiza satani bye mwibanga kuko nabagaragaza bizaba ari bibi ndababwiza ukuri hari abantu bajya ku YouTube bakavuga ngo nagiye ikuzimu okay ibyo byose birashoboka hari abagenda nta bamenye inzira nyuramo ariko uko nagiye uko niko nabasobanuriye n'ubu niko mbasobanuriye mube maso murye duke muryame kare ikindi cyakabiri musenge kandi kindi ndajya mbabwiye ko hari abahanuzi b'ibinyoma muri ibyo bintu byose nagiye mpura n'abahanuzi bakorera satani umuntu akaza akamanura Imana ikambwira ngo uwo ngo so kwizerwa kuko ngiyewe urumva niba Imana yarantabaye ikantaba nta muntu uzinzira narindimo uyu munsi wa none nkaba nzi yuko aho narindi mama wanjye ntiyarahazi umuvandimwe wanjye ntiyarahazi inshuti yanjye ntiyarihazi uyu munsi wa none ndashima Imana ko ndiho kandi Imana yandokoye uyu munsi nta nzira ya Satani ndimo ndababwiye ngo muyoboke mubashe kubona iby'abandi batabona ndajya mbabwire rero bene data ubu ngubu aho ibihe bigeze Imana ifite uburakari bwinshi bwo kwisubiza ubwoko bwayo mu byukuri rero bene data nagira ngo mbashimire ku muntu wese wabashe kubona ubuhamya kuko bwari bugoye satani ntabwo yigeze yifuza ko ubuhamya butambuka neza buri muntu wese abubona ariko wabubonye akabubona nk'imikino ubwo ngo
hari gihe nawe azabibona ariko uwo bwageze ku mutima akabasha kubyumva kuko ntago ari buri muntu wese wabifasha uko abyumva ndashimira Imana ko uwabyumvisha icyo byamusigiye kuko akanya nkaka ngaka tuba dufashe ko kugira ngo tuvuge gukomera kw'Imana tuvuge n'ibinyoma bya Satani uburyo arimo kuyobya abantu ku isi ndajya mbabwire ngo rwose umuntu wabashije kubwumva akabutega amatwi kandi bukagira icyo umusigira Imana yo mu ijuru imuha umugisha kandi akomeze na ubwe abe maso ndabasabira kuba maso no kumenya se umwami n'umukiza kuko ni utabara wenyine hagati aho rero nagira ngo mbashimire kubwo ubuhamya kuko biragoye hari abantu benshi Satani yafashe bagerageza gushaka kuba bakwirekura bamucike ariko akanga akabakurura kubwo imbaraga nkeye uwo muntu nawe uri muri ubwo buzima Imana yo mu ijuru imwongera imwongera imbaraga kandi mutandukanye n'iyo myuka ya sekibi nagira ngo rero dusoza mbashimire kandi tunasenga dushimira Imana ko ubu buhamya bubashe gutambuka ikindi tunabohoza na buri muntu wari we wese uri muri izo nzira kuko ndabizi bariyo benshi pe bariyo benshi bananiwe kuba bacika ingo ya Satani mu byukuri rero ndashimira Imana mbere na mbere mu buryo bwo gusenga witeka Imana nyiringabo ndagushima ndaguhimbaza ndagushimira kuri Imana ikomeye ndagushimira kuri Imana ivuga bikaba ndagushimira kuri Imana itegeka bigakomera ndagushimira kuri Imana yambaye hafi mu rugendo rwose rw'ubuzima bw'intambara zihishwe uwiteka Imana nyiringabo buri muntu wese atabasha kubona kugira naho bigeze ahagaragara hari ababyumva bakumva ko ari ugukereza bakumva ko ari kunyura ku mashusho ari kuwiteka Imana byose urabizi ntago nabeshye umwana w'umuntu ngo nawe nkubeshye Mana warakoze ndagushimira we n'umwana wa Yesu Kristo ibyo mwankoreye ni bitangaza aho mwantabariye abadayimoni bavuga ko ngiye gutwara ubugingo ariko uwiteka wari wisubije ubugingo bwawe kandi nyine ngabo utaye gikomeye no kubi warakoze Mana rero ndagusaba uburinzi bukomeye nyuma y'ubu buhamya ndasabira uburinzi umuryango wanjye n'inshuti ndetse n'igihugu cyanjye muri rusange kandi uwiteka Mana buri muntu wese wayobotse iriya nzira yasekibi nawe umugarure kubera ko uwiteka atazi iyo yagiye kubwira iry'iby'isi ariko uwiteka Mana niwe ushoboye byose mu izina rya Yesu Kristo ndabizi ko buri muntu wese ubyumvishe hari cyo bigiye kumumarira kandi rijwi si ngiye uvuze ahubwo niwe uvuze data rero ukomeze kubana natwe muri byose kandi uturindire igihugu ndetse uwiteka uturindire n'abayobozi uturindire n'amatorero kuko Satani yigabije amatorero n'igihugu muri rusange data rero ndagushimira ko unyemereye kuvuga izina ryawe no gukomera kwawe amen.